Muvandimwe n'inshuti nimwugurure nkwaraje mwugurure nkwa ngwino sine igitego mwugurure ngo yaje ye mwugurure wa mamanye imbaraga mwugurure nkwaraje ye mwugurure nkwaraje abana bacu abana bacu batweretse ibirori nimukimbagira ababyeyi babarore abategarugori baravuza impundu abagabo nabo barivuga imyato mwugurure ayehe mwugurure amata y'ababyeyi urayasize wemeye gukamisha dore uduhaye umwaka nyamibwa we amata agena irungu ko wakuze uteteshwa n'abakubya ukundwa n'indahemuka basaza ba urabose nyamibwa tuzahora tugusura urere nyamibwa ikeye uwa mwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano wamwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano abateyi bakureze urabasize mukomeze gutambukanya abandi abandi nabo mukomeze gutambuka mwigira imbere ababyeyi urabasize dore bafite ibisabo by'umuco agahindu basigiye abaturage n'amasaka inkongoro ururiza we urare bose nyamibwa tuzahora tugusura amashyi urare nyamibwa ikeye we wa mwiza uduteye irungu mukomeza mutambuka nta kibazo mukomeza mutambuka mwigira imbere mukomeza mutambuka rwose urambagire iwacu mwigira rwose irungu mukomeze mutambuka mukomeze mutambuka mwigira imbere mukomeze mutambuke musanganira rajaraja jararerewe inyamibwa mu bakobwa yambaye urukoye mukomeza mutambuka mwigira imbere ni ukuri mwogobwa imbugu muri ababyeyi beza ni ukuri mwabutoje neza ngamira umbugu mukomeze mutambuke mugarukire kambere aho ngaho mumuha amashyi n'impundu rwose mukomeze mutambuke mwigire imbere mukomeze mutambuke mumurangamire mukomeze mutambuke mwigire imbere rwose mutambuke mwigire imbere mutambuke mwigire imbere ndagira ngo nsabe zina ntore zugurure umugeni atambuke n'amashyi menshi byabibazo n'abituje yahoze yarize yahogoye amashyi menshi mugeni atambuka
ndagira ngo unyemerere utambuke wakire mana irankunda ageze hano ngira ngo rwose iriani wawe wamubonye hano bariani ni batandatu ntabwo ndamubona n'umunyereka ndamubona wana unweka wose wasabye utazi Nago urambiye ngo nasabye wonaze Erega buri ya kimenyetso cyerekana ko Liliane yamenyekanye kiri hariye urabona nabitwenge byatangiye kugaragara ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa nageze ngo ujye baragutumye ngira ngo urareyo hano harimo bari hani batanu narindi nakore urya warori kuri Liliane wamubonye Liliane namubonye kuko ikimenyetso ngikiriya uyu si Liliane nifate ngaho seka babyeyi beza munyemerere ducunguze uburyo umwete kuko amasaha arimo aradusigaho tugeze aha ngaha ndagira ngo munyemerere aka kanya ndabona bikomeje kugira gutya byaba urubanza rutazashira bikaba urubanza rw'agahato ndagira ngo nsabe Dieudonné atambuke yigire hino mwebwe mwanze kumuramutsa reka nsabe Dieudonné aze mubaramukirize aze amusuhuze tamuguze hano kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete Dieudonné tambuka uhagaza Dieudonné uhagaza wa mubungi noneho ntegereje ko umuntu nkamwereka umuryango nkamushyikiriza nicyo nategereje umwana wanjye uraho neza erega dusuhuze izi ngabo n'ubundi ntizikujye kure izi ngabo ntizimujye kure ariko unyemerere mwere ku muryango hanyuma ranima kukwereka umuryango uriya agiye kugushyikiriza uramureba rwose dore umuryango hindukira uwurebe rwose turabigusabye muhindukire hindukira urebe umuryango Toru duwa yunga kanyami bwawe
wize wisemo kugenda nyamibwa we uradusize ibitaramo byiza urabisize tuzahora tugukumbura ururiza we igenderese nyamibwa tuzahora tugusura kazana ngaho ni umukora amashimo dore mubonye umukwe namwe imana yabahaye impano nyinshi baha n'ubutunzi bwinshi ariko imana yarimye ikintu kimwe gusa kwibyaramo abakwe n'abakazana barakoze cyane reka nsabe rero ababyeyi ba Liliane batambuke bigire hino kugira ngo babashyikirize impano batambuke bigire hino babashyikirize impano ndagira ngo habanze mubanze mutambuke mubasuhuze mutambuke mubasuhuze mwakire umukwe n'ibyuzo byinshi mwakire umukwe n'ibyuzo byinshi rwose bati mukobwa wacu wakoze rwose kutuzanira umukwe mu muryango ati wakoze kutuzanira umukwe mu muryango ati ndagushimiye rwose ati uzabyare hungu na pawu ati kaze shati ndabona umusore w'igituza cyo mu mihiro umukobwa wagize mu rwanda ishya mukobwa wanjye rwose uza gukomera ishyaka rwose ni byiza ati mukobwa wanjye mwana wanjye rwose ndabibona uzaniye rwose umukobwa ni ukuri urakoze ati n'uyu nguyu rwose mama ndabibonye amashyi menshi ni mpundu amashyi menshi maze rero kansabe umuntu ufite ingofero I'm going to go to the house. Ati uruhare rwanjye ngo urundukuyeho ese
Urabe wanyamibwa icyeyo